Mubyeyi, niba ufite umwana wawe, mubwire yegere hano. Nawe ushobora kuba utabizi. Uyu munsi rero naguteguriye inkomoko yabyo. Ese Ndabaga uramuzi? Ese wigeze umubwirwa mu ishuri se, ababyeyi bawe se? Uyu munsi nabiguteguriye. Ndi Ntagara Delphine, nguhaye ikaze. Umugabo yashatse umugore, babyara umukobwa, bamwita Ndabaga. Ndabaga amaze kuvuka, se aratabara, arahaba. Nuko yabona uturutse iwabo akamubaza uko umwana we angana, bakamubwira ngo amaze kuba mukuru. Abandi batabaranye nawe bagakurwa bagataha, we akabura umukura, kuko hatabaraga abahungu, we yaratabaye atarabyara umutabazi. Ndabaga akura atazi se. Amaze kumenya ubwenge, yiga gusimbuka no kurasa. Aho kwitoza imirimo y'abakobwa, akihata imirimo y'abahungu gusa, abandi bakabiseka batazi icyo abigirira. Nyamara ibyo Ndabaga yabikoraga ashaka uburyo yazajya gucungura se mu itabaro, kuko yari ahamaze imyaka itari mike. Ndabaga yaragiraga inka, akazishora, akazicira icyarire, akazisasira, akazikenura ku buryo bwose. Ndabaga amaze kuba inkumi, ajya mu bacuzi, abasaba kumuca amabere, ati: "Kandi nzabahemba." Amabere bayamukurizaho, bamwomoza imigeri icanye. Amaze gukira, abwira nyina ati: "Ngiye gucungura data, dore igihe cyose amaze ibwami." Uyu mukobwa yari igitangaza cyane, Ndabaga. Ndabaga araboneza, ajya gutabara. Ageze mu rugerero, aboneza asanga se, aramwibwira. Urabyumva ko Ndabaga yahise ajya gushaka se, arangije aramwibwira, kuko hari hashize imyaka myinshi atabonana na se. Se yari yaramusize ari umwana mutoya. Akigera ibwami, ashaka se, atangira kumwibwira ko ari we Ndabaga. Urumva na papa we yahise amenya ko umukobwa ari uwe. Nuko bajya ahiherereye. Ndabaga abwira se ko yize imirimo y'abahungu, ku buryo nta muhungu n'umwe ushobora kumurusha gusimbuka cyangwa se amurushe kwivuga cyangwa kurasa. Ati: "Ejo uzazinduka utaha, nzagusigarira ibwami." Urumva ikintu Ndabaga yahise akora. Buracya se arataha. Ndabaga abaho aba intwari. Ibyo yakoraga byose yabikoranaga umutima w'isuku no kugira imbaraga zitangaje. Ibyo byose bigera ibwami, umwami aramushima cyane. Urumva kuba ukora ibintu nk'ibyo ngibyo, noneho uri umukobwa, ariko nabyo bari bazi ko Ndabaga ari umukobwa. Mu byibuka ko yagiye ku bacuzi bamukuriraho amabere, kandi yari yaritoje ibintu bitandukanye, imirimo y'abahungu, ku buryo nta muntu wamenyaga uwo ari we. Biratinda baza kumenya ko Ndabaga ari umukobwa. Urumva Ndabaga bahise bamuvumbura, babibwira umwami, biramutangaza cyane. Umwami biramutangaza cyane, ati: "Nta mukobwa ugira ubutwari nkawe." Urumva umwami yahise ashima Ndabaga bitewe n'imirimo yakoreze ibwami, bakabona ko atangaje. Nuko umwami ahamagaza ingabo zari mu itabaro, ati: "Nimutahe, ibintu byageze iwa Ndabaga." Murumva mbega niyo byageze, u Rwanda rusigaye ruhuruza n'abagore. Umwami abaza Ndabaga inka yanyaze. Ndabaga ati: "Ni nyinshi, mwami." Umwami azimugororera zose, kandi ati: "Ugende ubwire so ko yabyaye." Uri kumva umwami ukuntu yabwiye Ndabaga? Niho imvugo yavuye ngo "ibintu byageze iwa Ndabaga". Murakoze cyane. Gusa iyi nkuru ya Ndabaga irimo inyigisho, bisobanuye ko icyo umusore yakora, icyo umugabo yakora, n'umugore yagikora. So abakobwa, ababyeyi, aho muri hose, mumenye ko mushoboye kandi nta kintu mutageraho. Urumva Ndabaga, nubwo byari bimugoye, ariko yakoze ibishoboka byose kugira ngo ajye gutabara se, akora imirimo imwe n'imwe y'abahungu, yikuzaho amabere. Ariko ubwo dushobora kubigereranya n'iki gihe, ukareba: ese njyewe n'iki nshobora gukora? Nawe urashoboye. Rero wowe wumvise iyi nkuru, reka nizere ko nawe ugiye kuba Ndabaga.